nkuko nabivuze umushahara wa mbere narawufashe ngura makayi waje guhita waje kubona akazi naje kubona akazi umushahara wa mbere ntitaye kubibaza umuntu abafite kuko ari umuhigo nahigi imana kandi wunyoterwa uvuga utereka mu ryohemo ngewe iyo nahize umuhigo mu buzima bwanje ntuza ruko ngugezeho ntarawugeraho rero nta mahoro mbafite bagomba kubanza guhigura umuhigo yego ubwo rero naguza makayi n'amakaramu njya kureba abana ndibuka abana nagezeho bwa mbere na abana bo muri Nyamyumba ntabwo nibuka ikiguko cyitwa ariko ni muri Nyamyumba ndagenda mbaha makayi mbona abana barishimye n'amakaramu baranezerwa yesereka nongere mbasuhuze mwese abadukurikira kuri Africana TV muradukurikira kandi kuri Y3 Africana Post akadomo com nitwa nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana umubatiza ndabashimira mwese bakomeje kudukurikira mukora subscribe share ndetse na comment mu biganiro byacu bya buri munsi uyu munsi tugiye kuganira kuri initiative zimwe z'urubyiruko n'abantu batandukanye bagira mu guteza imbere imibereho myiza no kuyiharanira uyu nguyu turi kumwe yitwa Frerete reka atwibwire atubwire organisation yahagarariye hanyuma tuganire murakoze nitwa Frerete utwizihize abampagarariye organisation yitwa gira neza wigendere ikora ibijyanye no gufasha abana no guharanira uburenganzira bw'umwana w'imfubyi iherereye mu karere ka Rubavu umurenge wa Gisenyi niho dukorera urakoze cyane Frerete twagira ngo tubwire rero mujya gutangira iyi organisation yanyu ku gitekerezo cyaje gite murakoze tujya gutangira iki gitekerezo cyaje bigendanye n'ubuzima umuntu agenda anyuramo ntabwo umuntu ashingira wenda ku by'abandi yabonye ahubwo umuntu avuga icyo yabayemo cyangwa se icyo yabonye ntabwo wavuga inzara utarigeze usonza yego byashingiye ku mateka y'ubuzima bwanjye butari bubi cyane ariko bigenda bihura n'ubuzima bwo nagiye mbona hanze aha mu gutangira ikiganiro cyacu abikomojeho reka tubanze turebe aya mateka cyangwa se igisa n'ubuhamya yaragiye kutubwira cy'ubuzima yaciyemo kigatuma agira igitekerezo cyo kwita no ku bandi byagenze bite nanjye nakuriye mu buzima bwo gufashwa ntagaruko mvuka mu muryango w'abakene cyane cyane ariko ntago umuryango mvukamo wari ushoboye kuba wampaza mu byifuzo nk'umwana kandi hari ibyo akeneye so rero nakuze nanjye mfashwa nkura n'intego igira iti igihe cyose Imana izampa umugisha cyangwa se igihe cyose Imana izampa ubushobozi nanjye nzafasha abandi nk'uko nanjye nafashijwe n'abo ntazi batari abantu dufitanye isano batari abantu bo mu muryango batari yewe n'inshuti ariko bakamfasha nkiga nkarinda ngera ahangaha ari abantu babigizemo uruhare nanjye nkura mvuga ko iteka ibyo bintu nzabikora nanjye hari abandi basigaye aho nahoze nzabafasha igihe cyose nzabafite ubwo bushobozi niko gutera iyo ntambwe bukeya nkajya nafasha abo nshoboye Frerete reka tubyinjiremo neza kuko niyo umuntu afashije umuntu hari icyo bita ngo gira neza neza uyisanga imbere niyo umuntu agufashije akumva ko nabizirikana unabyibuka nabyo bimutera akanyabugabo wari ukiri muto ni ubufasha n'umuntu arabwumva yenda ntahite amenya neza exactly ni ubuhe byagenze gute ni ku ishuri yego ni ukwiga nafashijwe n'umuntu kwiga no kubona ibikoresho bitandukanye urumva umuntu yagufashije kwiga abakuremye ni nko kukurema bushya kuko aba yaragufashije mu kuzamuka ukiri muto yakugeza aho ugejeje aba asa nk'umuntu wagize uruhare mu iterambere ryawe ubugezemo ako kanya aha hanyuma utangira gufashwa warungana gute no mu muryango byari bimeze gute icyo gihe ndabyibuka nari mfite nk'imyaka 12 nibwo natangiye kubona abantu bamfasha ariko byaterwa na courage na morale nahoranaga nkiri umwana even no muri secondaire nakundaga kuba ndi mu bikorwa bifasha n'abantu twiganye barabizi ibikorwa bigiye bitandukanye by'urukundo nakundaga kubigaragaramo ariko si ubwo buzima gusa ubwo ni ibintu n'ubundi nimva mutima zanjye cyangwa se no biva no kubabyeyi kuko n'ababyeyi banjye bahari abana bagiye bafasha abaza bakambwira ati papa wawe yaradufashije papa wawe yaratureze twaryaga iwanyu nyine wenda njye simbyibuka ko nari mutoya cyane nyine abo bantu wenda barya mu rugo cyangwa baba mu rugo ariko bampa ubuhamya n'ubu ngubu papa wanjye ni umuntu ushyigikira muri ibi bikorwa so rero ni isoko navomye no kubabyeyi
Frederette ni umwana w'umukobwa ufite ababyeyi bombi utuye hano mu karere ka Rubavu mu murenge ngira ngo ni wa haryane Rugerero mu murenge wa Rugerero ajya kugira rero igitekerezo murumva ko yaravuze ati narafashijwe katwinjira neza neza rero nyuma yo gutangira kwiyubaka ntabwo bivuze ko afite ubushobozi bwinshi cyane ni mu bushobozi nawe afite buringaniye bujyanye nawe aravuga ati reka noneho ntangira igikorwa ngihe n'izina reka duheraho ngaho ego buriya mu myigire yanjye nakuraga niga mfite intego kwera ku mbyeyi wanjye yarambiye ati ugiye kwiga ubwo ni mama ni papa papa yarwanaga ishyaka rikomeye wenda ntabwo umuntu yagufasha kuva kuri zero kugeza aho ugeze bimwe na bimwe umubyeyi wanjye yarigomwaga akaba ati genda wige urabona aho dusize ntago ari heza twigomwe kugira ngo ugende byose byuzuye nawe uzagende wige iryo jambo narigendanaga mu mutwe hati nta kuntu naza n'amanota makeya papa yambwiye gutya rimwe na rimwe yambwira ati reba ugiye wambaye inkweto nziza mu mibereho yangiye kwigana baga ndi smart ari uko atari uko turabakira ya n'ubura bona kuri smart ari ababyeyi kwigomwa ku mubyeyi akaba ati umwana wanjye atazagira ipfunwe mu bandi cyangwa se atazagaragara nabi mu bandi agenda asa neza papa wanjye arigoraga urumva n'ababyeyi bombi ariko ndavuga wende uwambaga hafi cyane nyine mu myigire yanjye ni papa agashyiramo n'ubushobozi akambwira tugiye wambaye inkweto nziza ngiye ngiye nambaye ihengamye urabibona inkweto nambaye ntimeze neza ibyo bintu nabigendanyaga mu mutwe bigatuma niga mfite umwete nkigana intego so rero mfite impapuro najyaga nandikaho nkiga timana n'umufasha nkabona aya manota ya naya tronc commun superieur ibyo byose na primaire narabyanditse ati nzakora ibi n'ibi so niga muri tronc commun narahize ndi gusaba imana ati mana uzampa iki kigo ubwo wari uri kwiga ahagana he nize muri college Nyemeramihigo ariko mbere yaho nize kuri Gacuba none umubyeyi witwa Mubaraka Muganga mboneraho kumushimira ahita njyana muri college Nyemeramihigo n'ubundi hafi yo mu rugo mu Rugerero niga ntaha ubwo nyine niraho nakoreye tronc commun muri uko guhigana rasengaga nkabwira Imana ati numfasha nkatsinda nzafasha abakene narazanditse izo mapuro wenda nuko ntazizanye ariko ndazifite ziba zimanitse mu cyumba ubwo wari umuhigo wari umuhigo nzafasha abakene nzita ku bana bo mu muhanda nzasura abarwayi ibyo bintu byose narabihize ngize n'umugisha ndanatsinda papa wanjye niwe ubize amajoro nararaga nsenga mbere yo kwiga nkabanza navuga isengesho saa cyenda z'ijoro nkatura nkabibwira Imana iranyumva impaye ayo manota nibwo navuze ati nzayankoresha uko nshoboye nyansura abarwayi uko mbashije nyine wenda kumwe abantu bagenda bafite ibyo gutanga nkabaherekeza nta kibazo ariko igihe nanjye nakibonye nkajyana nabo so niga rero kuri hoteleri mu wa kane secondaire no mu wa gatanu nize electricité najya gukora ibiraka muri Congo mvuye ku ishuri twigaga gonga neke saa munani nkigera mu rugo ikintu cyantinzaga no gukuramo informe ngahita ngigoma nkagigoma nkajya gushaka uturaka hafi y'ivirunga nkatega nkajya no kwiga nyine nabifatanyaga no kubyiga habaga basaza nyine nari narababonye ariko najyaga ngiye gutembera barambwiye tujyuze tukwigisha bakanyigisha electricité na electronique bivanze noneho ku cyumweru nkajya gushaka ibiraka nyine nkagenda menyana n'abantu bakora electricité n'ibindi twa dufaranga dukeya najyaga mbonaho nkakemura utubazo twanjye kuva muri secondaire ni wenda ntabwo ngeze ngora ababyeyi nabo barabizi narirwandizaga nyine nkava niba ari inkweto nziza nkeneye ndayikura muri twa dufaranga twanjye nakoreye ubwo rero nyine iyo electricité nize utwo nabashaga kubona nava ati niba abandi bagiye gusura abantu ku bitaro nakundaga kubibona nyine ku bitaro akenshi niho nahereye nkajya gusura abarwayi nyine nange hari icyo nagiye ntanga yaba isabune yaba iki tenano yajya guhiga umuhigo aho nyine wenda navuga niho niyo base natangira yo gushinga umuryango gira neza wigendere niga mu wa gatandatu ngiye gukora exeta urumva nari nsoje secondaire byasabaga imbaraga gusenga no gukora urumva ntago wasenga gusa udakora mu mibereho yanjye nizera Imana ko iyo uyisenganye kwizera irakumva cyane so ntago nigeze ntegereza kuzaba umuntu udasanzwe kugira ngo nkore ibintu bidasanzwe navuze ati ngomba guhera hasi mu bushobozi butoya mfite kuko wenda nibaze kubyumva nabi iyo umuntu ari umukene atera ipusi n'imbwa amabuye ariko iyo amaze kumva hari ahageze arazitunga akazorora mu rugo akazigaburira inyama n'amata hanze hari abantu nyine bafite inzara wenda abantu nibanyumve nabi n'akantu gatoya k'urugero ni filozofu umuntu ahita yumva ubwo rero nkirangiza secondaire mbere yuko nkora icya leta nabwo narahize noneho nahize ibintu byinshi pe byinshi
wahigaga umuhigo kandi kugabika hano mu gasiki nkabibika nkati isaha wenda y'Imana nigera ibi bikemera ndavivura uyu mwaka biranyengejeje aha nkavivura cyifuzo cy'ambere nahaye Imana nayibye ati numpereza diplome ntaga ari bourse navuze diplome nzafasha abana benshi bo mu muhanda umushahara wa mbere nzakorera nabonye akazi ntandwara nzi ngo nzabona akazi nzajya kuwufashisha ikindi kintu cya kabiri nahize narahize ati mana numa bourse noneho byo nk'imishahara y'amezi atanu yose izaba ariyo gufasha abantu no kwita ku bantu bababaye ko narumvaga narabihize muri njye ariko nta bushobozi nta kintu na kimwe mfite cyo gutangirira ariko ari umuhigo mfite mu mutwe ubwo rero nyine nabyo ndabyandika mbibwira Imana nzakora gutya na gutya noneho ngewe nshyiraho n'umubare w'abantu nzafasha abanaba gutya ku mushahara uzaba nyine nabonye akazi ubwo rero ngize amahirwe nayo ndatsinda mbona bourse nagize amanota meza nuko wenda ntigeze mbyitaho ngo ngiye kwiga bikandengana kwera nyine nahise mbona n'akazi kwa kundi nasenze yego mbibwira Imana mpita mbona akazi mpita njya gukora nkuko nabivuze umushahara wa mbere narawufashe ngura amakayi waje kubona akazi naje kubona akazi umushahara wa mbere ntitaye ku bibazo umuntu aba afite kuko ari umuhigo nahigiye Imana kandi wawunyoterwa uvuga utereka mu byohemo ngewe iyo nahize umuhigo mu buzima bwanjye ntuza ari uko nkugezeho ntarawugeraho rero nta mahoro mba afite bagomba kubanza guhigura umuhigo yego ubwo rero naguze amakayi n'amakaramu njya kureba abana ndibuka abana nagezeho bwa mbere ni abana bo muri Nyamyumba ntabwo nibuka ikigo uko cyitwa ariko ni muri Nyamyumba ndagenda mbaha amakayi mbona abana barishimye n'amakaramu baranezerwa cyane ndavuga ibi bintu rero nkoze ndi kubona abana bishimye kandi ari utuntu tworoshye nahazakora n'ibindi birenze ibyo ndagenda mbitekerezaho ubutaha ndongera ntegura mu kundi mushahara wari mukeya ndavuga ati ubwo rero reka ntegure bodaboda nahembwa ibihumbi 45 nyitangira akazi ubwo nakoreraga ni Karongi sinina ariko nyine urumva narazaga muri vaka we nkasaba nkirukiruhuko nkazi na ubwo rero uwo mushahara naguze bodaboda manza ari 15 ntago zirenga nabwo njya muri Rubavu ahantu bita mu Rutagara njya kureba abana ko nubundi narahanyuraga nyine urabona abana bayibirenga narabibonaga nyine ariko nkabona nta bushobozi mfite nta nicyo nabikoraho izo bodaboda nzibahaye abana kuva umunsi barankunda cyane bajya bambona dore wa muntu waduhaye nyine nkabona biranejeje nkabona ukuntu abana bishimye ndaho ibintu nkora nyamara basanga ari byiza ngiye kubyimprovinga no sinzi niba byaraje mu nzozi negura te n'ikindi gikorwa cyo noneho nyigira official ndabata umuntu wifuza ko twajyana yaza tukajyana tujya guta nyine negura igikorwa cya bodaboda umpaye igihumbi umpaye bibiri baramfasha abantu nyine bishuti zanjye tubyo bintu bateguye ni byiza turagushyigikira habavamo n'umukobwa umwe wari inshuti ya mukuru wanjye turajyana uwo munsi nkoresha imipira nandikaho gira neza wigendere gusa iyo ndirimbo ya Clarisse narayikundaga uravuga Clarisse Karasira nakundaga imiryo jambo gira neza wigendere nyine numva rifite ubusobanuro bugari ku bitekerezo mfite ubwo rero iryo jambo narikuyemo ndabatireka bari ryo byibura nshira ku mupira tugende nk'abantu bambaye uniform uwo mukobwa ndamukoreshereza nanjye ndagukoreshereza muri babiri turi babiri turajyana nyine abantu badufashe bose ntibabashije kuboneka twagiye turi babiri nicyo genda byibuka turagenda dufasha abo bana abana baradukunda ubwo umwana umwe wari uzi gusoma yasomye ngo gira neza wigende abana bafata ko twitwa gira neza hano bose nyuza abo bana gira neza gira neza mbitangira gutyo ndavata ubwo nyine uyu mushinga ngo isegira neza wigendere kuko mbona abana basigaye banyitagira neza kandi n'iryo jambo ubitekereje rifite ubusobanuro kugira neza udategereje gushimwa udategereje amaso y'abantu ibintu nk'ibyo ngiye niyo bezi y'izina gira neza wigendere yego biva mu gitekerezo biva mu gutanga umushahara wawe hanyuma igitekerezo ricara urandika mukora umuryango mubonura urafashe yego warafashe kuko dufite abana batari bakeya twishyurira ishuri twavanye mu muhanda tugira ibikorwa byinshi bitandukanye ntabwo nabona ukuntu mbikora kuko ni byinshi pe yego hanyuma Frerete ni igitekerezo cyiza ababyeyi ubona bafata gute ibikorwa byawe by'uyu munsi ababyeyi nibo bantu ba mbere bantera kuraje kuko iyo nateguye igikorwa papa wanjye bari iruhande rwanjye mama we wenda bari mu rugo ari kwita ku mirimo yo mu rugo nk'umubyeyi papa wanjye warampererekeza noneho yamperekezaga afite akazi
ariko ubu ngubu ho ari muri pension nta nakora noneho ikintu cyose nategura asa nka hari ugihedinze kuko abafite umwanya uhagije ikintu nafite uyu mwanya ko nanye mandi mu yindi mirimo arabintunganyiriza ababyeyi nibo ba mbere bantera motivation tibi bintu ukora nyine nabo bwabo barabizi ko ari isoko mbavomo kuko nabo niko bari bameze niyo nkurikije story yabo nsanga ariko bameze soba ni ibintu bafata neza bakira neza hani niba natinya ro kuvata wowe uzadukorera ibi nibi tubona imbere yawe ari heza yego urakoze cyane hanyuma kature mu rungano rwawe ubana narwo gute urutoza gute urwiyegereza gute kugira ngo gira neza wigendere yatangiriye kuri Frerete wenyine ndetse na mushuti wakiyongeraho ikagenda yaguka igera ku bandi benshi mu rubyiruko biragoye kumvisha urubyiruko ko ugira neza nta nyungu ugamije biragoye pe cyangwa wigomwa icyo warufite cyangwa wigomwa bavuga ati barabana no kubifotorezaho bari abana nta kintu mubaha babaha amafaranga menshi mukabaha make nyine ibyo bintu byose biravugwa ariko ifite umuhamagaro muri wowe ibyo byose ubifata nkaho zakabaye nyine ni ibintu uri kumva nkuko nyine wa umuntu yaza umusazi yaza akagukubita ntago wamwishyura nyine ubica iruhande kwera kuzi ibyo urimo uzi nimva mutima zawe ntago ntago ari ibintu ukora biri ku mubiri nibikurimo mu rubyiruko rero biragoye kubyumva kubyo bibumvisha ariko byibura ibikorwa ubwabyo biravuga nkuko nabikubwiye ntago umuntu ategereza kuba umuntu udasanzwe kugira ngo akore ikintu kidasanzwe nurindira gufasha ruko wabonye miliyari uzabona miliyari ufite ibibazo miliyari birenze ariko niba ufite bikeya ukumva wabisangira n'abandi ni igitekerezo kitari gitoya kigali urubyiruko rero ntago rubyumva neza ariko ntekereza ko buke buke bazagenda babona agaciro kabyo Frerete mu gutekereza gufasha umwana ukeneye ubufasha cyangwa se ubabaye muhera kuki wowe uhera kuki umubona gute kugira ngo izo mpuhe ko kuvuga uti uyu nguyu niwe ngiye kuzishyiraho ikintu mperaho ntago abana bose bateye impuhe ariko bakwiye kuzigirirwa ntago ariko bime hari umwana ubananiye iwabo hari umwana uba nyine atumva hari n'umwana utarabihisemo yabonye bimugeraho ushobora no kubaho biturutse ku bibazo by'umuryango yes ufite ingaruka z'umuryango amakimbirane mu muryango ikintu cya mbere nkora ndamuganiriza nkamusaba ko yajya kunyereka byibura harara cyangwa se umwe mu bantu bo mu muryango we urumva rero menya amakuru ahagije kuwo mwana kugira ngo mbashe gutera intambwe kuba ati niba atiga ndamusubiza mu ishuri niba atabana n'ababyeyi ndamusubiza mu muryango bafite amakuru ahagije ntago ari ugupfa kumubona gusa ngo mujyane kuko na abana barabeshya nyine abana bavuga ibyabo kugira ngo umuhereze wende ibyo kurya urabimuha uyu munsi azahure n'unda mubeshye gutyo ikibikwemeza rero uyu mwana umubwiye ati ngusubize ku ishuri akuhe impamvu zumvikanisha yuko bitakunda iki witubona ko umwana ahubwo niwe wabigizemo uruhare kugira abari aho ngaho umwana ubyemera ati ngewe mbonye amakayi mbonye uniforme umujyani wabo cyangwa mu muryango bakemera kumurera noneho ibisabwa byose nkawe wemeye kumufasha ukabikurikirana urakoze cyane hanyuma reka twihute nizihe mbogamizi muhura nazo mu bikorwa byanyu ndavuga yenda ku bijyanye na mikoro aho gukorera ndetse n'ibyangombwa imbogamizi ya mbere mpura nayo nta sponsorship ngira nta bantu tugira badufasha bihoraho oya nta bavugo ni proje zagira neza wigendere zifasha abari abana ariko nta support y'iruhande ihari iyindi mbogamizi ngira nta cyangombwa kiri official ngira kandi mu by'ukuri murabona cyangwa cya ONG yego ntabwo turakibona ariko biri muri procedure ya biri muri procedure urumva n'izo mbogamizi umuntu ahura nazo indi mbogamizi urumva kwita kuri abo bana bose bisaba ubushobozi bwinshi pe tuba dufite umutima wo kuba twabafasha ibintu birenze no kubakurikira n'isaha ku yindi ariko ntabwo ubushobozi buhagije urumva dukeneye amaboko y'inzego za leta uhereye mu mudugudu badukikije yego aha urakoze cyane hanyuma kuba kuri iki kiganiro hari n'abashobora kugira umutima wo kuvuga bati uyu mukobwa yatekereje kugira neza ukigendera nako twamuba hafi murakurikira iki kiganiro murabona no kuri iki kiganiro nimero ya telefone ni ya Frerete mushobora kuba mwamwandikira kuri WhatsApp cyangwa se mukaba mwanasura n'ibikorwa bye afite imbuga reka turangire kuba dukurikiye aho ushobora kuba wasura ibikorwa byabo ahantu hambere ushobora gusura ibikorwa byanyu ni kuri TikTok nigira neza wigendere n'ubundi username ni Tracy Close ariko iyo wanditsemo gira neza wigendere urabibona no kuri Instagram ni Tracy Close
no kuri Facebook naho ni Tracy Cruz Frerette no handi ni kuri WhatsApp nizo mbuga TikTok Facebook na Instagram yego hanyuma reka dusoreze kuri projection dusoreze kuri projection cyangwa se ku bikorwa biri imbere n'intego wumve kuremereye ufite imbere nuwashaka kubegera ngo abafashe baba ari mu Rwanda cyangwa se nabari mu bigo bitandukanye nibihe bikorwa byagutse mufite uteganya imbere ku buryo iyo support ya muntu yavuga ati reka tu supporting gira neza wigendere duhereye kuri ibi atubwiye fite projet yo gucuruza imyenda imipira yanditseho gira neza bigendere nuko wenda nta wuzanye uwo mupira mu kiganiro fite t-shirt tugira Lacoste tugira jumper ya iba yanditseho gira neza wigendere buri mupira ugira design yawo ni nakala fite amabara yose iyo umuntu aguzwe umupira abagize uruhare mu gufasha abana turera kuko niba umupira uguri 2600 ukagura kuri 7 cyagihumbi nicyo kijya kwiyongeraho mu gufasha abo bana kikajya kuri banki indi projet ya kabiri mfite ni projet y'ikawa dufite coffee yo coffee yitwa gira neza coffee nyine biba byanditseho no kuri etiketi iyo uguzi yo kawa ubufashije abana bari vulnerable cyangwa se orphans abana bo mu muhanda abana b'abakene bagizwe ingaruka ni n'amakimbirane y'umuryango iyo ni indi projet ya gatatu ni muri process dufite projet yo koroza imiryango imwe mu babyeyi nyine batishoboye urumva ari nabana bari kishuri kwera ko ababyeyi babo badafite ubushobozi bwo kubagurira ibikoresho rero abo babyeyi tubafiteho projet yo kuboroza amatungo magufi ya kugira ngo ya matungo ajye abafasha uhereye ku nkoko ihene n'intama bitewe n'ubushobozi tuzaba twabonye nayo ni projet yagutse tuba turi gutekereza ariko biri muri process nuko tutarabona ubushobozi ariko turizera ko duhuje imbaraga n'abanyarwanda muri rusange iyo projet yaba nziza cyane kandi yafasha abantu benshi Yego. Dusoza Frerette tuzakomeza no mu biganiro ndetse no kumuherekeza mu bikorwa bitandukanye. Kugira neza ukigendera harimo no gushimira uwagufashije. Dusoreze mu gushimira cyangwa cyo gushimira nawe uwatumye ugira umutima cyangwa se abatumye ugira umutima wo kugira ngo ugere aha ngaha. Umuntu wa mbere ndashimira papa na mama. Imana ibaha umugisha ibagurira imbago mu byo bakora byose ko nababyeyi b'umugisha mbese ni umugisha nagize ikindi kintu cya kabiri umuntu wa kabiri nshimira ndashimira General Mubaraka Muganga nawe ahari Imana izamuha umugisha kuko ni umubyeyi watumye ntera iyo ntambwe yo gutekereza gufasha abandi kuko nanjye yamfashije atanzi ndi umwana mutoya cyane no kuba ngeze aha ngaha yabigizemo uruhare Imana izamuha umugisha abandi bantu nshimira ndashimira abantu bose batekereza kuri gira neza wigendere bakagira icyo bakora bakavuga ati mfite 1000 mfite 500 nagurira abana bodaboda ni makeya cyane nk'urubyiruko ayo dufusha ubusa niyo menshi kuba wakwigwa mu 1000 ku kwezi cyangwa se mu mezi 5 Imana ireba uwo mutima watekereje icyo kintu muzasome muri Matayo 25 umurongo wa 35 kugera kuri 40 muzumva agaciro ko gufasha umuntu utazi cyangwa se umuntu utakuzi jist ukamufasha biraho ngaho nta yindi nyungu utegereje byibuze muzamenye impamvu yo gufasha guri ndashimira papa Ruro na mama Ruro na babyeyi ba muri Maroc abo babyeyi nabo ni imfura cyane kuko nabo ni umuryango bafite abana bishingiye nyine barabishyurira ishuri ibintu byose ariko nuko nyine nabo babonye gira neza wigendera bati natwe hari abana twifuza gufasha abana badushakire ndabahuze Imana ibaha umugisha rero nabo Imana ijye ibaha umugisha cyane n'abantu bose batekereza nyine kugirira neza gira neza nyine ntago ari je wababikoreye babikoreye abo bana so rero kugira ngo abantu tujye tubamara impungenge wifuza no gufasha wambwira ati chako kwishyurira umwana nge naguhuza nawe n'ahantu aba ibintu byose nkabigweza kugira ngo wenda bitanyuraho bakaje dusoza rero kadushimire hotel Hillview hotel hano ku kiyaga cya Kivu yaduhaye umwanya kugira ngo tuganire tunahaganirire na Frerette turakomeza rero tubabwira yuko ibiganiro byacu bikomeza niba mwifuza gutera inkunga cyangwa se gufasha gira neza wigendere Frerette utwizihire murabona munsi y'iki kiganiro nimero ya telefone ndetse n'izindi zimwe mu mbuga nkoranyambaga akoresha
Gufasha rero ni umutima mwiza kandi gutoza urubyiruko ndetse n'abato gufasha ni ibikorwa bireba buri wese. Ndabashimiye cyane Frerete rero nawe turamushimiye muri iki kiganiro cyacu ko yakitabiriye kandi tuzakomeza kuganira nawe ndetse n'abandi bafite initiative nk'izi ngizi. Hanyuma kuri Africana TV ufite igitekerezo cyangwa ushaka kutwungura n'izindi nama wa twandikira kuri WhatsApp kuri telefone 0788395. Nge nitwa Nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana Umubatiza kuri kamera twari kumwe na Jacques naho ubutaha.